ibereye mu ishyamba Imana iramureba iramwitegereza cyane unako ko umwami nawe byamubera niko gutuma Samweli atungire kwa Yesayi mu bahungu be bose harimo umutima ushima kubera ko Imana yo itareba igihe kimwe Dawidi ibereye mu ishyamba Mana data twese uri mu ijuru uwera wa Isirayeli kandi Imana yacu uri Uwiteka niryo zina ryawe turagushimiye twebwe twese abo haye gukoranira muri iyi nzu kuri uyu mugoroba byashobokaga ko hagombaga kuboneka impamvu ishobora gutuma tutaboneka kuko duhura na byinshi muri ubu buzima kandi tunasengera izi gahunda zose zigiye kubera Nyiringabimana kugira ngo uze uziyobore kandi utange umunezero hagati muri twe mu izina rya Yesu Kristo nk'uko umuyobozi wa gahunda bivuze n'ubundi reka dusenyere n'ibi byo kurya n'ibyo kunywa turi kubona imbere yacu kugira ngo databuja imibiri yacu igiye kuzakira igubwe neza kandi databuja utanga umugisha ku bantu bose bashizemo imbaraga n'ubushobozi bwabo kugira ngo ibi bikorwa byose turi kubona bigende neza zose tubyamaje twizeye izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen. Yeah.
nishimye Imisi sinshobora gushima ngo bikwiriye Imisi sinshobora gushima mwami wanjye bigaragaza ngo bikwiriye Tiri muri mubiri sinabishobora Imisi sinabishobora gushima ngo bikwiriye rero nk'uko hari bimaze kugaragara nk'uko bigaragaza urubanza canke ikirori gihari twashaka duhe ijambo nyene urugo Joseph kugira ngo atubwire umunezero wa kino kirori atubwire amadetaye ya kino kirori hanyuma dukomeze kwishima abafungura hano birahari uheza asubira hano ibiryo biracuzuye kabisa kandi nimusiga ibiryo hano ibiryo biracuzuye Joseph birahari hanyuma amajambo ahari uno munsi amajambo akomeye cyane ni amajambo y'abantu babiri n'amajambo y'abantu babiri kumbure n'abandi bose baza kunezerwa baza kugaragaza umunezero ariko amajambo dushaka kumva ni amajambo y'abantu babiri ukuvuga ni Joseph n'umufasoni wiwe rero turahaye ijambo canke umwanya nyene urugo canke wadukoranije canke wateguye kino kirori twe twaje kumufasha kwishima no kunezerwa ariwe Joseph dukoma maisha tumaye kaze Musisa mufasha wanjye amezi ane kugira ngo twifurije imyaka 12 tubana byose urumva turazi rero muri iyo myaka 12 umufasha wanjye twabanye neza aho nagize intege yagiye afasha ibibazo twagize ni nk'iby'abandi bose bagira ibibazo twagize ni nk'iby'abandi bose bagira ntabwo twagize ibibazo ngo tube twagera kuri tape twiyambaza abantu ibibazo twagiye tugira twabashije kubyikemurira twebwe rero mu myaka 3 ngiye kumara hano yantunguyemo kabiri yarantunguye rimwe akoresheje abantu bamenaho amazi n'amazi twakumennye yego ni icyamamare rero arantungura no mu minsi yashize arongera arantungura ariko nanjye numva ko hari icyo nkwiriye gukora bitekerezaho inshuti zanjye abo tubana mbere ku bantu tubana baramfasha bangira inama nyine kugira ngo mbashe kugira gutegura iki kirori ntabwo yari abizi rero araza nyine ntabwo yarazi ibizaba ntiyarazi ibizamubaho yarazi ko ari gutungurwa uyu munsi ariko ni uko nyine byagenze rero hano mu ruhame ndamubashimiye yambereye umufasha mwiza bariga ubuzima burakomeza icyo nacyo ndakimushimiye yabaye indashyikirwa mu bagore cyangwa mu badamu yabaye indashyikirwa amavuta yawe ndayemera amavuta yawe ndayemera uzakurwanya nzamurwanya reka ntabwo wenda hari igihe kuko n'amasaha yagiye reka akanya kanjye ngakoresha nawe nimba tumuha umwanya mvireho rimwe icya mbere ndashima abavandimwe bari hano ndahera kubo tubana mu nzu reka mbinginge begere hano hafi mbinginge mate tutari kuza urumva ndi kuvuga Damascene ari harari mu mirimo n'abandi baracyari gufungura na Dandi yaje aba ni abavandimwe bo tubana mu nzu rero nibo nabo bamba hafi buri munsi mu bikorwa gize ikibazo nkeneye amafaranga nkeneye ibitekerezo nibo bamba hafi buri munsi bari no mu bafashije gutegura uyu munsi urumva bari bawuzi cyane nk'abantu nyine wari uri ku mutwe wabo mu ruhame namwe ndabashimiye Imana
ndashimira abantu bo kwitorera aho nsengera harimo umumama mushumba reka mwinyize haguruke mu cyubahiro cye ndakwinyize haguruka mu cyubahiro cyawe mwarimu wacu nawe ahaguruke mu cyubahiro cye reka nsabe n'abaje babagaragiye bahaguruke Mamaganza na Kanarisa ni kumubona aba nabo nabo ku itorero n'aba perezida Giti nari Onidasi uyoboye rero reka mvuge by'umwihariko namwe mu itorero ndabashimiye Imana ibaha umugisha uwo mugisha nimuwakire mu izina rya Yesu haleluya ndongera kugaruka ku bandi bantu nabo tubana ku manywa na nijoro mu mirimo dukora hano aba bantu bose dufite ibintu duhuriraho dufite ibyo duhuriramo byinshi bitandukanye rero reka nabo mvuge muri rusange bahaguruke kuko abenshi turakorana niza kugiraho nibagirwa bagande bose turakorana abo bavandimwe turakorana reka mbigije namwe mu cyubahiro cyanyu muhaguruke tubasabire umugisha mu izina Yesu nashimwe none rero turashimiye Joseph cyane Joseph Imana iguhezagiye udusabye umugisha nawe turagusabye mu ruhame Imana igumugisha amen nakuriye mu bupfubyi ndibana ngiye ndibana bakuriye mu buzima bubi bushoboka ariko muri ubwo buzima najya nsenga Imana ikambwira ngo nzakugirira neza nzakumenyekanisha nzakugeza ahantu utari kuzigeza rero ndashima Imana ko ibyo ivuga ibisohoza ubundi twagiye gusenga ndimo nsengera urugendo dutera umusozi irambwira ngo ukwezi kwa karindwi bizamamo umunsi wo guseka uba wihanganye nta kibazo irambwira ngo nzaseka imbwira ibyo nzabona ariko nkumva none se ko n'umugabo adahari si ubwo umbwira ngo uzaseka ngo bigene gute ariko ndavuga ngo Mana ibyo uvuga nabizi ko ubirinda ngewe kubona ikintu mvuga kuri mwe birandenze kereka nimara gushyira ubwenge ku gihe neza ko numva n'umutima wanjye uri kuzamuka cyane kubera ibyishimo sinjya murwara ariko ibintu bimbayeho hano bishobora gutuma umuntu agira kure ndumiwe neza ikintu nshimira Imana gikomeye ni uko Imana ari se w'imfubyi kandi ari we udushyigikira ku manywa na nijoro ndashimira Imana yampaye uyu mutware yewe nyumva ku ishuri Imana arambwiye ngo mbere y'ibintu byose inyubakiye uko kuko nari imfubyi nibana kandi yabonye ko ari byo byihutirwa uyu mutware aje rero ndavuga njye nta gahunda mfite yo kujyayo abantu bakavuga ngo uriya ni umukene ngo ni iki ngo wowe ugiye kuba umuhanzi ngo bikomere ndangije ndavuga ni sungu kuko bizagenda ariko Imana impa amakuru njya gusenga Imana reka mpite nanabimubwira Imana irambwira ngo ari bike birimo amahoro na byinshi birimo impagarara wahitamo iki bibazwa n'umukecuru mukuru cyane twahuriye ahantu yaransanze mu ishyamba ndamubwira nahitamo bike birimo amahoro byanyuze irambwira ngo ndagushyigikiye ko rugurukwe ndashima Imana ko no muri bike twari dufite yampayemo amahoro asesuye ni umugabo wanshyigikiye mu bintu byose ni umugabo utarambujije kugenda nk'uko nagendaga mu ivugabutumwa yanshyigikiye kuva kuri kamwe kugeza ku kandi kugeza na n'iyi saha ndamushimiye imbere yanyu Imana ijye ibumugisha amanywa nijoro kuko yamugejeje amarira menshi sinari nzi ko wangirira neza utya aravuga ngo sinari nzi ko wangirira neza utya ngewe ndatangaye ku rwego rurenze ajya kuva mu rugo agenda twasenze Imana ivuga umubabaro azacamo ngo w'amezi 6 kuko yawuciyemo ukakaye bingana nk'imyaka nka 10 n'ingayo ayo mezi 6 yose
ndibaza nabone uyu mugabo ugiye muri ariya mahanga azabona azicara agatuza akabona umuryango akabona inshuti akabona abavandimwe ese ko bavuga ko ari igihe abagabo bava mu gihugu bakajya mu kindi bakagira indi mico azakomeza gusenga mana nkuko senga gutya azakomeza kukubaha Imana bw'impa amakuru ariko Imana ibamera amakuru Imana ibamera amakuru aturutse Siyoni no muri ibi bintu byanyu mukora Imana ijye ibaha amakuru kugira ngo mujye mumenya uko mwitwara Imana rero agiramya ngo nzamurinda kandi nzamuhagararaho ikindi nzamuha umuryango kandi uzawubonesha amaso biranunguye cyane kubona abantu bangana gutya nibwo bwa mbere kuva nakorerwa za anniversaire nibwo bwa mbere ngo za anniversaire irimo abantu bangana gutya ndatunguwe byongeye nkayikorera mu mahanga byongeye nkayikorera Nairobi mu mujyi wa Kenya ni ibintu by'agaciro ndamushimiye kandi namwe ndabashimiye bavandimwe muri nkoramutima zacu nubwo wenda nta bya mirenge nta birenge wenda nabaha ariko icyo ndabasengera cyane kandi na n'ubu nzakomeza kubasengera rero Imana yo mu ijuru ibahe umugisha mutware wanjye ndagushimiye reka mubona ni umubyeyi mwiza ukunda umuryango we ahangayikishwa no kumva urugo rwe bakomeza gutera imbere abana be akibaza buri munsi nta munsi naratangaye yagiye umwana wanjye afite umwaka agaruka umwana ajya kwiga materineri ikintu yakoze cyari gikomeye cyane ni ukuvuga ngo umwana yari kuzamwibagirwa ariko buri gihe yaraduhamagaraga video call kugira ngo abana batazamwibagirwa yaraje wenda yari kuze yarambiraga ati ngiye nshobora kuza simumenye ati niyo twahurira mu nzira ibaze nawe ariko abana byaranangaje guturuka mu muryango bahita bagenda papa baramwakira kandi urumva umwana yaramaze igihe kingana gutyo rero ndashima Imana kubw'icyo kintu yagendaga akora kugira ngo abereke ko nubwo ari kure ariko turi kumwe akaba hafi yabo nabyo ndabimushimiye ndashimira umuryango mugari itorero ryacu ndashimira mama bashobora Imana yo mu ijuru ibahe umugisha mwambereye ababyeyi mwambereye aho ntari kuba ndi buryo umuntu adasenga ararindagira iyo umuntu adasenga arapfapfana iyo umuntu adasenga agwa mu moshyi rero kuba mwaramubaye hafi akabona ahantu azajya asengera mukamwakira mukamuha agaciro nk'uko twakamuha ari iwabo ibi bintu ndabibashimiye Imana yo mu ijuru ibambere umugisha kandi ibahe iby'umutima wanyu wifuza izabageze n'abandi haruta hariya ndabibashimiye cyane ku ruhande rw'itorero hanyuma rero kuri bano basaza banjye bo birarenze iyo babona ahantu ubundi njye nabaye muri eterinda ndi umunyeshuri noneho by'umwihariko njye nabaye n'umukinnyi wa football nari umukinnyi wa football kubona ahantu twabaga duteraniye turi abakinnyi cyangwa turi mu ishuri nize mu kigo cy'abahungu 800 turi abakobwa 30 ishuri ryacu ryabagamo abahungu 70 twabaga turi 76 abakobwa ari babiri urumva yabaga ari amaniga yacu kabisa wibera mu maniga wigendera gutya namwe kubabona ukuntu mwaba mumeze ukuntu mwicara mugafungurira hamwe mukarara mbese narabakunze ku rwego ntamenye ukuntu mbabwira gusa vraiment ndabashimiye Imana yo mu ijuru bambere umugisha Pastor ndabashimiye namwe mu masaha make nabamenye muri abantu b'umumaro muri abantu b'umugisha tinya umuntu hanura ikintu nijoro kigasohora mu gitondo uyu ni umuhanuzi turimo kandi ni ukuri Imana yaduhaye umuhanuzi ndabivuze rwose ndabivuze ni umukozi w'Imana Imana yo mu ijuru ibahe umugisha ndabashimiye Imana ishobora byose by'umwihariko mama Chance na mami we ndamushimiye cyane umubyeyi nahaguru nibaruke mbavuge bahagurutse aba babyeyi mubanshimira imbere ya byose ubundi hari byinshi mutamenya mwebwe mukaba mubona umuntu nyine mumubona murarana musangira ariko burya hari iyindi kote muba mutazi aba babyeyi bafite uruhare runini cyane mu kubana na papa Gaella kuko bafite ahantu bamujyana nyine muri gobyo reka mbivuga gutyo rero ibintu byinshi bagiye bamenya ntabibabwiye noneho baganira basenga Imana ikababwira ibi nanjye ikabibwira ndashima Imana kuko bamwikorera umutwaro bamwerekaho Imana mbese imisozi ntiyari kuzayigirwa neza ariko ndabashimiye kandi by'ukuri bibanye ku mutima aho ntabaye ntabaye ntabwo mpangayitse kuko muzi ko muhari Imana yo mu ijuru bambere ibahe umugisha soza nagize ikibazo gikomeye
ejo bundi mva hano nahishije inzu ubwo ngiye kubashimira Imana twicaye imbere bashimire ibi bintu ntabwo ari mwebwe ni umutima w'Imana yabahaye yaza ko abandi bagira umushiha ntabwo bari kubizamo ntibari no kuza ariko mbashimire uyu mutima Imana yabahaye uzawukomeze ejo bundi ubwo mperuka inama umwaka washize nibwo nagezeyo igikuba kiracika nyine inzira ishya abana bari mu nzu ariko barantabara nsanga polisi yatangiye kuzimya nsanga abaturage bazi burya mujye mubana n'abantu bose amahoro ntabwo wamenya umuntu ukuzimiriza umuriro satani yawucanye mujye mubana n'abantu bose amahoro nibyo kuko iyo abaturage nibo bantabaye imbere y'ibindi mbere n'uko polisi ihagera nibo bantabaye cyane ikintu nshimira Imana ni uko Imana yandinze ikandindira abana ntibahire mu nzu gupfusha abana batatu icyarimwe umugabo adahari byari kwitwa uburangare bikitwa umugore utambera amaso urugo ariko ndashimana ko yahahagaze kandi nawe yabyumva nanyita indangazi kuko nagiye mu kazi nari mpari ubwo rero ndashima Imana ko yahahagaze noneho mu majwi bambwiraga ati he umugabo yaramutaye umugabo ntahari ubusakari umwe ari wenyine ibintu bikaba bihiye azabigenza ndashimira Imana yo mu ijuru itumva amabwire y'aba amen Imana yarantabarije Imana ikora ibishoboka byose kandi ndabashimiye namwe mwaradutabaye ntabwo nabura gushimira umuryango umwe na gutya kuko mwaradutabaye ni ukuri ndi Nairobi mbashimiye Imana nyir'ijuru n'isi ijya ibarinda ibahagarareho ibarinda umwanzi ijya ibabera amaso ibaha amafaranga izabageza ahantu hakomeye mwaratwiyeretse muratwigaragariza muradutabara mutuba hafi rero ndashima n'abihoreraga nyine nk'abihorera ariko ndashima Imana yuko yandindiye umutware kandi mushimiye mu ruhame rwose isi yose ibyumva ndamushimiye ni umutware mwiza kandi Imana yo mu ijuru n'umugisha ibyo mwakoze turabibashimiye abana bari aho bari amahoro babaye n'abambere bajyaga bavuga ngo uyu mugore ngo afite abana ngo ari wenyine ngo abana ngo birara ngo cyangwa bakigira nabi abana banye ntibigize nabi ahubwo bagize amanota meza baba bambere ndashima Imana rero ko Imana igenda ibana nawe agaciro ni amavuta Haleluya. Amen. Hanyuma urugo rwawe rwose turusabiye umugisha rero amajambo arahogwa ntahera nashaka kumenya abantu bafite amajambo kandi abantu bafite amajambo bavuge umunota umwe uko amajambo twaje kumviriza na ya Joseph n'umupfasoni wiwe kandi twayumvirije kiretse nibo baneza no gufundikira kino kirori nta byinshi turi buvuge ibijyanye n'uyu munsi cyane cyane ko abo twaje gushyigikira ibyinshi babivuze gusa kimwe cyo navuga ni ugushima Imana yarinze uno muryango umwe ari mu Rwanda undi ari mu bihugu byinshi kubaza ubuhamya aho yagiye aca kugeza uyu munsi bose ikaba yarabarinze bakaba amahoro kandi tukaba tunejejwe nanone no kumva baduhaye amakuru neza y'uburyo babanye iki nkaba nakwifuza ko kiba nk'icyitegererezo cyangwa se isomo kuri buri rugo rwose cyangwa se kubifuza kurushinga kugira ngo bazajye basaba Imana ibahe nabo urugo rwiza nk'uko bene data baduhaye ubuhamya rero nta byinshi ndi buvuge ni ugushima Imana kandi nabo mbashimira muri byinshi baciyemo n'uburyo babyitwayemo Imana ibaha umugisha rero hari akamverope ko kubashyigikira turabashimiye cyane muri mu bantu bakeya navuga ku isi bashobora gufata akanya ko kwibuka iminsi ya kera tukabasha kwibuka mu buryo mwabanye mu buzima mwahereyemo mukageza kuri uyu munsi mugishima Imana mukabyibuka Imana ishimwe atoza tubivugana mwene data umugabo niyo ataguha ibihenze bya mirenge abadamu dukunda keya cyane niyo wazaza umubwira uti ndagukunda I love you ugahora bimubwira ibyishimo bwa mene data tubyishimire nta kindi cyatuzanye ni ukukwereka ko twishimye iki kintu Joseph yakoze turakimushimiye ni ukuri mwatwigishije isomo rikomeye nanjye ari igihe nzabatumirwa rero gushima Imana ku bwa mwene data Joseph niyo twamenyanye mbere nabwo tumenyana bitari cyane ariko mbona ni umuntu w'Imana kandi asanga nanjye ndi umuntu w'Imana turamenyana gutyo dukora umurimo w'Imana
nyuma Goreti aza mu giterane. Goreti namubonaga mu mantuze mu mavideo cyane cyane kuri iriya korasi yavuze ngo ari guhamagara ngo niba ari umucuranzi ngo waki Bazisi. Aho niho namumenyeye cyane. Rero Goreti mumenya gutyo, ariko Goreti sanga ni umubyeyi. Goreti niwe umuntu wa mbere wanyohereje ubugari byayo byankoze ku mutima. Goreti nitwari tuziranye kandi icyo gihe yohereje ubugari nari mbukeneye, numva afite inzara yabwo, nkabona nta mubyeyi, nkabona nta muntu nabwira, ariko Goreti Imana iramukoresha. Nariye ubwo bugari numva ko ibiro byiyongereye, numva nguwe neza. Goreti Imana ikumpera umugisha. Byankoze ku mutima, mbona Joseph kunaje yirukankana ubugari, ndavuga nti uyu musaza wanjye koko n'amafu bitebyiwe, ariko Yesu abambereye. Mwambereye inshuti, mwambereye abavandimwe. Nari ndwaye mvuga ngo ntabwo nshobora kuza, numva gripe yangushije imbaraga, ariko ndavuga ngo twari Goreti naza ndi gukora mu modoka, naza ameze nte, ariko mpagere. Goreti ukwifurije kurama, ineza y'Imana igutoheho, imbaraga z'Uwiteka zigutwikire, umucyo w'Imana ukurasire, ijwi ry'Imana ryongere ryumvikane mu Haleluya! Uyu ni nk'umuvandimwe wanjye, tuvuka hamwe. By'ukuri byaranshimishije cyane ubwo nari ndi mu Rwanda, nagiye mu bitaro by'umudamu, ukuntu yaje kujya mu bitaro nk'umutabazi uteye ubwoba, kandi Imana ikomeze kumuha umugisha. By'ukuri ejo bundi umuvandimwe mugenzi ufite akarori n'umuzamu, nubwo byatanze ariko ngiye n'umudamu wanjye twaravuze ngo umudamu nubwo yaje kujya ku bitaro ntabwo twabonanye, yatumye umuntu ku bitaro kuko yaje mu masaha abantu batinjiraho, atuma umuntu sinamubonye, ntabwo namumenye pe, ubu nibwo njye namubona. Twavuganye gusa kuri telefone, arambwira ati bambwiye kuri mu bitaro, none ndaje kureba. Ubwo rero yangezeho, ariko yatumye umuntu ageraho. Imana imuha ubuzima burambuye. None njye n'umufasha twateguye n'impano n'igihe impano Imana imuha. Haleluya. Amen. Umusitari w'isi yose namumenye mbere ntamubona, namubonye kuri channel. Hari indirimbo yajyaga yaririmba aba muri korali, akajya Batista ari hewe n'ubu namukunda ntamuzi, ariko nkimubona nkamenya ngo ni umugore wa Joseph. Narusheho gukunda uno muryango. Joseph rero ni inshuti yanjye, by'umwihariko abantu b'igikoma. kugira ngo anezeranwe na bene data kandi utange umugisha aho bakuye kugira ngo ibirori bigende neza. Tugiye gutandukana kugira ngo dusubire mu macumbi tugendane natwe Mana, usigarane n'abasigaye. Urakoze Yesu kubyumvise, tuzakurana mu izina rya Yesu. Amen.